kubanza kwibazwaho mu buryo bugari cyaguha igisubizo mu buryo bugari ku kuri football muri rusange apana n'ikipe y'amavubi yego ngira ngo uko turi aha nga wakwibaza ikipe nationale ntago ari club kuko club solution zabo burya ziba nubwo myumva bamwe babivuga zibarezwa mu kugura yego tugura abakinnyi aba ntakigenda kuko ano mavubi yacu mu myaka ishize yose nyina ngo twese tuyaziranyeho iyo tuza kuba turi club tuba tumaze gukinirwa nk'abakinnyi nk'ibihumbi bibiri bagura buri mwanya kubera iki kubera ko akenshi solution tuyitekereza ko ari ugukora iki kugura now kuki ya groupe yatojwe n'abandi batoza bagera kuri 4 5 bashize yego hanerege rimaze irimo nshya ni nk'imwe cyangwa ibyiri abandi ni bandi bo muri league yaha cyangwa bateye intambwe bakaje hanze ariko ni babandi kuki ya groupe yari imeze gutyo ubona itangiye guhinduka mu mikorere mu myumvire mu mikinire aho rero niho umuntu agenda akasubira ku mbaraga urumva ku mbaraga za coaching si ibyo byonyine umuntu agasubira no kutuntu tumwe na tumwe tw'utudetaye abantu batajya bamenya kuko turakonda boya ntinya batoza ba detaye umutoza wa detaye buriya iyo groupe ya mumenye cyangwa ya mugize ubwayitangira kwitereka ku murongo so nyirango no mudaje aho yaziye ni mbere na mbere ntago yagize introduction nziza niba mubyibuka Frank Trosten yego impame introduction yitabaye nziza niba mubyibuka neza kandi trolls nyinshi cyangwa gukomerwa byatewe n'abanyamakuru ariko ubwo nabo hari icyo bari bashingiyeho ngira ngo abambere bakibona imyitozo y'umuribuka induru zavuze icyo twashingiyeho turabanyamakuru icyo twashingiyeho ni kwigisha dribbling mwitangaza amakuru iyo utatubwiye umuntu wari we tujya kumwishakira ni tumwishakira kandi ntitukuvugira uwari we urumva turavuga uwo twabonye hazemo nakubura kare kuko wadusuzuguye kutubwira umuntu waje urumva icyo ni ikintu gikomeye kuba mugani so ikintu gihari nuko icyo ni ikintu kireba federation n'ubutaha bazakigireho ikorana nako uburyo ukorana na media ni no umuntu wabimbwiho nabikuye kuwundi munyamakuru n'inshuti ya nyuma Nigeria ambwiye ngo itangazamakuru rimeze nk'intare sibyo nutabaha amakuru barayihigira kandi bayatangaze mu buryo babishakamo urumwe kugiti cyane iyo wabahaye amakuru bakwiye guhabwa rero kugihe kandi ukagiye batereka imbere hari nayo bareba bakanga urabona iyi ntarizi neza ko inyama zuzu yaho hari n'igihe zireba ikirebera hirya ni muri iyo fomu ariko iyo batangiye guhumurirwa ko hari ikintu urimo kutababwira barakizana kandi baza n'icyo bamwe bakibeshyo kandi bagitangaza mu buryo utashakaga so nta mpamvu rero yo kwimana amakuru nongera no kwibutsa n'ababarizwa mu nzego zitandukanye zireba ikipe y'igihugu kuko ikipe si yabo yego yego ni ya miliyoni 16 zituye u Rwanda iyo umugenzuzi w'imari ya leta agiye kugenzura salaire z'abakozi ba leta n'iyo umutozo w'igihugu irimo n'umusoro w'abanyarwanda barengera yego udakoreshwa nabi so nta right ufite kuva muri ministeri kugera muri Ferwafa kutamenyesha abanyarwanda ninde mubazaniye uje kubakorera iki umumurike icyo ni cyambere niba bagiye gukina nk'uko yahamagaye bangahe kuki abantu bahamagaye kanaka kuko kiya musize abantu bakurikira hangaha aratanga ubusobanuro arapanga iki agamije iki muri iyo mikino ibyo ni ngombwa ari technique ya famiye yawe nta kibazo nibanga rya yego ariko niba ufashe ibendera duhuriyeho turi ama miliyoni menshi tubwira impamvu ujyanye ibendera ryacu biri simple so umuntu rero utariga icyo kintu bivuze ko PR bifite ikibazo ifite ikibazo ndacyara gifite Frank Tosten ntago yageze introduction nziza agira gutya noneho abantu bati bini iki ariko kubwa amahirwe ngiranga benshi iyo baza kuba bumva nk'ikinyarwanda umunsi wa mbere wacika n'intege cyangwa ugasezera igihugu ariko burya benshi ntago bajya babimenya wenda batangira no kumenya ibijya imbere kuko naje no kumenya yuko n'umutoza n'umutoza ukurikirana ubu n'umutoza ukunda detaye nakavuzwe kose ne n'umutoza ubaza
ni umutozo umaze kumenya abanyamakuru bose, ni umutozo umaze kumenya uyu n'uyu, uyu n'uyu, uyu nta kigenda, uyu ngu yatangaza kinyamwuga, uyu n'uyu, kandi ntawe yakubwira. Guzicishamo kubona nakubajije nk'izina ry'umuntu ngo do you know uyu n'uyu? Duti nga okay. Ukabona yatangiye kuyakubwira ngo don't be like him. Aba bagabo rika nabahanga shyira abagenza zikabwira akamenya neza arabazi itangazemo ibyacu amaze kubimenya n'abantu barimo arabazi bose ashobora ikintu nabonye nuko ashobora kuba atamenya isura akamazina arayaze menshi wumva ukuntu n'umugabo akomeye akunda detaye za zindi zaho n'ubumbi kubwira kimwe mu mpinduka zabaye nuko ntiwikora ibyo wikora muri ekipi nasiyonali kuva kuri staff ye kugera ku mukinnyi no mu kit manager ni ushyiraho gahunda breakfast 2:30 wengwe ino na 5:50 abakureba yicara muri position yaho umuntu wese winjiye amureba n'ugiye amureba detail akikorera uturaporo twi kuri bisi yabaga afite intebe yirahana iruhande rwa piscine ku buryo nk'umukinnyi ashaka kuvugisha amubwira ati wuze gusigara ibyo bavugana we ntiwabimenye ntagacyurira mu ruhame ariko ibyawe bikureba arabikugezaho nyuma yaho icyo abandi bazabona kubwira ati wemviraho raporo ayihereze abamuhaye akazi runaka na runaka nahisemo ibikubera ko nabo muri staff ye barabizi neza yuko wibeshye ntugendere kubigendera utekereza ko bireba batrete wabo ari kit manager bazashaka undi nkuru rugendo yarufashe nka test ikomeye yaba ari kuri staff ye yaba ari ku bakinnyi ko bano bakinnyi bari hano bavuga ati muri campagne mfite z'imikino myinshi ninde ntakongera kwifashisha ninde ukonfirima mu mwanya erega yari imikino ibiri yongera ku yindi ibiri yibibayine umutoze imikinine ni mike cyane acyari mushyo ubundi so ni umuntu wa detaye ni umuntu w'umudisciplinaire ni umuntu ko nabita gute babantu baba aba perfectionist muri groupe niba banditsemo ko tujya kuri dine mwambaye imyenda y'amasita y'ubururu hejuru wengu ino wambaye w'icyatsi bafite gahunda groupe bahuriramo Sonic kit manager niba ari kantono hitamo akavuga ati ndombonye hanze hari imbeho nyinshi muze mwitwaje jakete z'icyatsi n'umuhondo wihungabana wo gato ugiye ku matelefone we na nture ibiri muri groupe tunguke wambaye icyatsi najya kubwirira waranota ku ruhande cicike ibaza umuntu urera n'amabara y'intuza yawe to nibiri ku meza bari buryo ni ko barimo kunywa amazi gusa nta mucishemo mubahe kaje ubwo abayayimanye iri amasukari nyina kayimana bikoranye n'umugazi uyu munsi mubahe ejo ntayo kuko urabizi ibyo bakinnyi burya ubushatsi wa mwana ikese ya fanta buri munsi yajya yinywera so he's so detailed ku rwego rwaha gutera ubwoba kandi atakuburanyije icyo kintu rero cyatumye abakinnyi bose batangira kuvuga bati who's this ubwo ibyo ni biri off pitch noneho terura ukuntu imiterere iteye umujyane mu kibuga hagati abakora entrenoma akunda kujya ahantu hitanduye hejuru apana mu kibuga yabarebe neza abanza kwigishiriza hasi yarangiza agashaka agize n'amahirwe yabona n'igiti kirekire aho areba gutye ari nayo mpamvu uyu mwe bita Samuel nyira ngo ni video analyst niwe muntu bagomba kuba bahagaranye buri mwanya umuzuri w'umuhanga mu kumutegurira yego amasesiyo yuko yagenze akayashushanya yego ajya hitanduye hejuru akareba kimwe kabiri gatatu sesiyo akazihagarika nk'inshuro icumi mukamara kubikora uko mugomba kubikora ati ni uku tuzakina ngira ngo kubayibonye match ya Botswana batangiye gukina barakina akabukira rimwe kabiri biba bihagije ubwo ntabwo urimo kumva uramuvira mu kibuga waba ukina mu kihe gihugu atitaye ku niryo soka rya Lage nande na Steve
ku munota 32. Sura ba pro. Musoke ntago murumva icyo dushaka. Murimo kwicira abandi. Areba kuri bench impamvu musoye mwabibonye. Ugo ugiye kujyamo niba ari nkawe ya muhungu Casemiro. Urumva nawe Arsene mugerageze mugiye gukora ibyo mu myitozo. Murabyibuka turabyibuka. Ikibuga. So nkuvuga ngo hariya urumwe ari muri position ivuga iti ni ntakora icyo yambiye ugo kabaye. Waba urinde. Kuko we afite principe ivuga yuko nibitunanire ruko twakoze ibyacu turaba duhuye n'umuntu tunesheje. Yego. Urumva? Ariko byose bishingira ko arashaka uburyo bakinamo bishingiye ku mbaraga yababonyeho. Kuko nanone hari uburyo Clarisse washaka bakinnyi bayo bakina ariko badafite ubwo bushobozi ngo bikina. So nk'ikintu cyatumye Steve asoka kubarebye matching ya Botswana akoze cyane kuyihamishamo hano mu gutangiza umupira kw'ikipe y'igihugu y'Amavubi ntashaka umuntu numwe wo mu numero 6 cyangwa wo mu mediateri uza gusaba yaba ari Manzi yaba ari Ange umupira. Bimwe ubwira ngo mu mupira. Ko arakubwira toya abantu 56 na 88 iyo musabye umupira ukurura pressing kuganaho hafi ya danger yacu kandi ukaba obligé yo gusubiza nubundi wari umu mediateur uguhaye umupira ngo se tuba dukirinya ibiki ariko iyo ni philosophy nda ati kandi kindi ntago dufite umuntu w'umuhanga uri capable gusoho hagati y'abantu bangahe ati rero imipira y'Amavubi irasohokera kuromba lenga kuri Mangwende Manzi nanje hagati yanyu nimara kubona kugeze muri wide area aho Jihad ni utambuka ukawusaba niho boss niho ntuza usabira Steve niho wa numero 7 yaza kusaba niho Gilbert yaza gusaba ariko tukaba tuzi ko batwambuye umupira dufite amasegonda yo gukora ryoga kugarura umupira kuko icyo yasanze no kipe mu kugarira ibyo nta bitindaho aravuga ati rero bano bantu filosofi ndaje ehe bo kuniba ari filosofi ndaje niyo nicyo Steve yazize lagazira kutamenya neza ndakina gute nkinana na nshuti nkinana na fitina kuko nka position buriya niba ari umunyeshuri wa mbere ufite amanota ya mbere n'umuntu witwa nshuti nshuti n'umuhanga mu kumva ibyo batoza wenda yananirwa gutsinda urumva ntaga ari umutoza ukunda ko umukinyi yava mu mwanya we izi stile muhajiri nyine wamubonye hose ngo Freeman kuri umumeneri iyo nabo bivuga kwe na mbere uri meneri wa hisa reka ariko umuntu adusubirize bya bibazo twibazaga reka wari uri kumwe n'ababidusubiriza naga ibya bikozwa kuko umuntu witwa nka Kimwe haboragaho gato ngo byari birangiye hagati yabo iyo ngoma ko muri federasiyo batabara nyine kubera ubwana nyine no kutumva bimwe ariko nyine ubu n'abahungu bamaze kumwumva kuburyo ujya hanze ukabuzine muri majyu umuntu uri hanze yicara hanze kuko amurebamo ko ntago yari yabyumva agakunda ijambo ryitwa attitude nta buri mwanya kubakinnya y'Amavubi bazabimenye n'abandi batarahamagarwa attitude yo attitude niba nabugita gutimi myitwarire yego irakonta imbere y'uno mugabo buri muntu afite amanota ye tuzi benshi bafite ubwo buhanga kugiza ubwo ngo birimo birabagora cyane turi kumwe na David Bayingana kubutse rero mu kirwa cya Madagascar hari ibyo tuba twarabonye twarumvishije ariko